Christophe ndetse na Abi baba batembereye. Abi rero ni umwana w'imyaka 6, ni umukobwa wa Christophe. Baba batembereye rero bagiye ahantu uyu mwana aba yagiye nyine gukina. Haba hari ibikinisho byinshi ku buryo rwose aba yanezerewe, ndetse haba hari n'ibyo akunda cyane aribyo bifite forume z'ibinyugunyugu, dore ko aba akunda ibinyugunyugu mu buzima bwe bwose. Aba ari kujya abwira papa we rero ati papa, kiriya gikinisho cyo ndifuza ko rwose uzakingurira. Naho papa we ati yego rwose. Niko kandi umwana aba akomeza asimbagurika birumvikana, kubera ko rwose aba yishimye. Naho papa we aba ahangayitse kubera ko ntabwo aba akunda ko rwose uyu mwana nyine ajya ahantu nk'aha ngaha, kubera ko aba afite nyine ubwoba bwo kuba yamubura. Ariko uyu munsi aba byari ngombwa ko amuzana, kuko umuterapete we aba yamubwiye yuko agomba kuzajya amarana umwanya munini n'uyu mwana, ndetse rwose bari no gukina kugira ngo yibagirwe icyuho cya mama we baba bamaze iminsi badivorushije. Abi rero akomeza kwikinira, Christophe nawe amwitegereza. Sinzi ukuntu Christophe ajya kumva akamesaje kuri telefone ye, arebaho rero maze agasanga ni umugore we nyine batandukanye umwandikiye akamesaje. Aba ari kumubwira ati ndifuza ko twabonana maze tukaganira ku byerekeranye n'umwana, kubera ko ndifuza yuko noneho ari njye nahabwa uburenganzira bwo kumurera. Naho Christophe ataye umutwe rwose ahita amubwira ati ejo tuzabonana, ariko ni umunota umwe gusa, ntabwo rwose ugomba kuzarenga. Avuye rero muri telefone gusoma ya mesaje, yubura umutwe maze yakongera kureba aho Abi yarari, maze rwose akamubura. Ahita atangira kumuhamagara ati Abi arakebaguzwa ahantu hose hamukikije, ariko akabura uyu mwana. Ahaguruka yiruka rero maze agatangira kumushakisha. Agenda amushakisha mu bantu, dore ko haba hari abantu benshi, agenda basunika asakuza cyane ati Abi, ati nta mwana mumboneye wambaye ikanzu y'umuhondo iriho utunyugunyugu. Abagenda baza buri muntu wese, nyamara buri wese aba yarari busy, nta n'umwe rwose uba witegereje ngo yite kuri uyu mwana. Akomeza kwiruka rero amushakisha ahantu hose, maze icyunzwe kikamurenga, dore ko aba yumva yenda rwose nko gusara, aba yumva agiye nko kwiruka, aba yumva nawe ibintu bimurenze, kubera yuko ntabwo aba yiyumvisha ukuntu yabura uyu mwana. Nyuma y'akanya gato rero Christophe noneho byari bimaze kumucanga burundu, ku buryo no kuvuga byari bimaze kumunanira. Yari ari kujya kuvuga maze akadidimanga, yumvaga rwose isi yamwikaragiyeho. Ariruka rero maze akagera ahantu ku muhanda, arahagarara umwanya akifata mu mutwe. Ibyo biba byamurenze, umunaniro nawo uba umaze kumufata. Umukobwa rero uba wiyicariye hano ku muhanda ari kwicurangira gitari ye, aba ari umukobwa wambaye imyenda ishaje, umukobwa nyine ubona rwose uri aho ngaho nyine nawe rwose ubona w'umukene cyane. Uyu mukobwa yitegereza Christophe maze agahaguruka buhoro akaza amwegera, ariko amuturuka inyuma, maze rero agahita amubwira ati umwana yari yambaye ikanzu y'umuhondo iriho utunyugunyugu, afite n'ikindi kinyugunyugu kinini cy'ubururu mu ntoki cy'igikinisho. Christophe acyumva aya magambo ahita ahindukira, dore ko rwose ahita yumva uyu we ashobora kuba yamubonye. Yahise rero amufata ku bitugu yihuse ati mbwira, wamubonye se? Naho rero uyu mukobwa ati yego rwose namubonye mu kanya kashize ahantu ku isoko hirya hariya. Yari ari kumwe n'umumama wari umufashe ukuboko, gusa nyine cyagaragaraga uyu mwana ntabwo yari afite ubwoba, ndetse rwose nta nubwo yari yishimye, ariko nta nubwo yari afite ubwoba nk'umuntu bashobora kuba bashimuse. Naho rero Christophe n'igihunga cyinshi ati njyanayo vuba vuba. Uyu mukobwa yahise amubwira ati nitwa Tina, nyamara Christophe ntabwo yari abyitayeho ibyo kumva izina rye. Yahise akomeza kumubwira ati njyanayo vuba vuba. Naho rero Tina ati hanyuma rero niba ushaka ko ngufasha hari kondisiyo imwe. Naho Christophe ati ndaguha buri kintu cyose wifuza. Tina ati ntacyo nifuza, ahubwo ndashaka ko utari bukomeze kuntegeka, njye ntabwo ndi umukozi wawe,
ubwo nyine niba wifuza ko nagufasha ikintu cyitwa kuntegeka ugikure mu kanwa kawe. Uyu musore rero we yari yaramenyereye kuvuga ategeka, dore ko nyine abo yabwiraga bose yabaga abafiteho uburenganzira. Naho rero kano kanya yagombaga gucisha make rwose akumvira ibyo Tina yari amubwiye. Yahise amubwira ati yego nanjye nitwa Christophe, mbabarira rwose umfashe, ntabwo nongera kugutegeka habe n'akanya na gatoya. Christophe rero ahita amubaza ati none se mbwira niki cyatumye umenya yuko ari umukobwa wanjye? Naho rero uyu mukobwa Tina ati njyewe rero ntabwo rwose ndi umupolisi, ariko nanone nabonye nyine umugabo witereye icyizere, ubona nyine isi yikaragiyeho, kandi nari nabonye n'umwana nawe rwose wagira ngo ntabwo ari mu mwanya we. Ibyo rero nabihuje maze bituma amenya ko rwose ushobora kuba ari we uri gushaka. Tina rero ahita akomeza amubwira ati njyewe uyu mujyi nkubayemo imyaka 3 yose, ariko irahagije kugira ngo mbe mbasha kubona ibyo mwebwe mutabasha kubona, kuko mwebwe murareba ariko rwose ntabwo mubona. Mu by'ukuri rero Christophe aba yumva aya magambo nyine yakabaye amusubiza nk'ikindi kigambo kiremereye, ariko nta na kimwe aba ari kubasha kuvuga. Ikintu kiba kiri imbere ni uko rwose yabona Abby, nta kindi kintu na kimwe aba ari gutekereza. Bakomeza kugenda rero maze bakagera kuri rya soko, bararizenguruka bagashakisha Abby ariko bakamubura. Bakomeza kumushaka rero ahantu hose, ariko nyamara ntabwo bamubona. Burinda bwira rero, maze Christophe akabona burije. Abwira rero Tina ati ngwino tugende, dore n'ubundi burije tugomba kuruhuka. Bagenda rero berekeza kuri hoteli uyu mugabo aba ari kuraraho. Baragenda rero bagera kuri iyi hoteli, uyu mugabo agahita ashaka kujya nyine muri asanseri. Naho rero Tina ahita amubwira ati jyewe ndazenguruka hano, ndaca hariya inyuma, ubwo turahura. Naho rero Christophe ati hoya rwose reka iyo mikino yawe. Tina ahita amubwira ati rega ntabwo ari imikino, uratekereza se yuko abakozi bawe cyangwa abantu bashinzwe umutekano wawe bareka ninjira nsa gutya? Ntabwo bishoboka. Naho rero Christophe aramureba nawe akabona ibyo avuze nibyo, ahita rero nawe anyura nyine hantu Tina yashakaga kunyura, bakazenguruka bakagenda bagaca aho abakozi bo muri iyi hoteli baca. Baragenda rero bakagera ku cyumba cya Christophe, kiba ari icyumba kinini cyane kirimo ibintu by'agaciro gusa, kiba ari icyumba gihenze mu buryo bugaragara. Bakimara rero kwinjira, Tina nyine birumvikana arareba akanya gato, ariko nanone agahita ava mu bitekerezo byo gutekereza ukuntu nyine uyu mugabo abayeho. Ahita amubaza ati wanyereka neza amafoto ya Abby? Christophe ahita amuhereza telefone ye ati ngaya amafoto ye rwose menshi atandukanye. Atangira rero kugenda areba amafoto imwe ku yindi, maze akamubwira ati n'uyu rwose niboneye, n'uyu mwana nabonye n'amaso yanjye. Tina rero ahita abaza Christophe ati se Abby hari ibintu akunda kurusha ibindi? Ndavuga nyine nk'ibikinisho cyangwa se nk'ahantu yaba akunda kujya kurusha ahandi muri uyu mujyi. Christophe ahita amubwira ati akunda ibinyugunyugu cyane, ni nayo mpamvu rwose yari yambaye ikanzu iriho ibinyugunyugu byinshi. Ikindi kandi yifuzaga kujya muri mize kuko yatekerezaga ko naho ashobora kuhabona ibinyugunyugu. Aya makuru yose rero Tina bari kumva yose agenda yandika, maze agahita atangira gutekereza ahantu hose hashoboka kuba noneho bashakira, kuko abatangiye kumenya amakuru amwe n'amwe yerekeranye na Abby. Christophe ahita amubwira ati ndumva nahamagara polisi. Naho rero Tina ati hoya rwose ndakubujije wihamagara polisi, kubera yuko nuramuka uyihamagaye abantu bamutwaye barabimenya vuba vuba cyane, maze babe barushaho kumuhisha, noneho ube utamubona, kubera ko hano muri uyu mujyi buriya rwose byaba ibikuta bigira amatwi.
Ubwo rero rwose amakuru ashobora kwihuta mu buryo utatekerezaga, noneho ahubwo bikaba ari bwo biri gukomeza akazi aho kukoroshya. Christophe ati rega ni ukuri nanjye sinjye ntabwo nzi icyo gutekereza, ndumva nenda gusara rwose, ndi gutekereza ukuntu ibintu byose mfite nta na kimwe cyamfasha muri kano kanya, yaba amafaranga mfite atagira uko angana, nta na kimwe cyabasha kumfasha kugira ngo mbone umwana wanjye. Tina ahita amubaza ati ariko ubundi urashaka kubona umwana wawe cyangwa urashaka kwerekana ubushobozi ufite? Naho Christophe ahita yicara maze akifata mu maso ati hanyuma se urifuza wowe ko twabigenza gute? Aba ari kubaza Tina, naho Tina ati ndifuza yuko akajoro nikamara kuza bumaze kwira neza twaza gusohoka maze nkakwereka nyine abantu nzi njyewe babona ibyo abandi batabona, ni abantu nyine wowe utabona ngo ubahe agaciro, ariko ndabizi neza yuko baba babonye byinshi. Abo rero nibo nifuza ko twagenda tureba maze tukagenda tubabaza, twaza kubona amakuru rwose ndabyizeye. Christophe rero nta yandi mahitamo aba afite, aramwemerera maze byamara kuba mu ma saa 3 y'ijoro bambara rero imyenda nyine Christophe ubwo niwe uba ugomba guhindura, akuramo imyenda yari yambaye akambaramo ipantaro n'umupira bisanzwe cyane, ashyiramo ingofero agahisha mu maso kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe uri bubashe kumumenya. Batangira rero kugenda, Tina agenda abaza abantu, abakecuru baba bicariye imbere y'imiryango yabo ubona ko rwose nta kintu cyo gukora bafite, abana baba bari kwikinira nubwo biba ari mu masaha y'ijoro. Atangira kugenda rero abaza abantu nk'abo bose nyine bari ku mihanda, ababaza niba babonye uyu mwana w'umukobwa, dore ko aba yamushushanyije neza cyane ku rupapuro yifashishije amafoto aba yarebye muri telefone ya papa we. Aba ari kugenda bereka, ababaza niba hari uwamubonye, ariko bose bakabahakanira. Saa 6 z'ijoro rero ziragera, umunaniro uba umaze kuba wose, bicara rero ahantu ku ntebe abantu bategererezaho imodoka baba bicayeho, maze Tina agakuramo ibikweta aba yambaye, dore ko ibirenge biba byashyushye, abikuramo maze ibirenge akabishyira ku kayaga ngo yumve ko rwose byahora. Ahita rero atangira kuririmba, dore ko nyine aba akifitiye na ya gitari ye atajya asiga ahantu na hamwe. Atangira rero kuririmba indirimbo, maze Christophe nawe akaba ari kumwumva, aba ari kumva iyi ndirimbo uyu mukobwa ari kuririmba, aba yumva bisa rwose nk'aho ari isengesho ari kuvuga. Christophe akomeza kumwitegereza, ariko nawe akumva ari gutwarwa, dore ko rwose aba yumva bameze nk'abantu bari gusenga. Saa 10 rero za mu gitondo baba bamaze kunanirwa bishoboka byose, bahise rero basubira nyine kuri hoteli. Niko kandi Christophe yahise abwira Tina ati ndifuza kugukodeshereza icyumba maze ukararamo. Naho Tina ati hoya, ntabwo ndi burare mu cyumba. Yari yamaze kubona intebe yo kwicaraho nini yari iri hano imbere ya bariko ya Christophe. Yaramubwiye ati hoya, ntabwo rwose ndi burenge hano, ahubwo ndaryama hano kuko nkeneye kureba umujyi wose, nkeneye kuza gukomeza kureba abantu binjira n'abasohoka, mbese nkeneye gukomeza gufata amakuru. Ntabwo rero rwose najya kuryama kubera ko ubwo akazi kaba gapfuye. Christophe rero yaramwihoreye maze yinjira mu cyumba cye nyine ajya kuryama, ariko n'ubundi nawe ntiyaryamye, ahubwo yahise afata mashine maze atangira kwinjira muri sisiteme ya sekirite, aho rwose yatangiye kurebera uyu mukobwa Tina kuri kamera maze akamurebera muri mashine ye. Yakomeje kumwitegereza, akajya yitegereza ukuntu uyu mukobwa adatuje, ari gukomeza arunguruka areba ahantu hose, ubona rwose yahangayitse. Nyamara nawe ntabwo yigeze aryama. Christophe nawe yaraye kuri iyi mashine ari kwitegereza uyu mukobwa. Yari ari kwibaza ati ariko ubundi uyu mukobwa ni muntu ki? Kubera iki ari we wenyine wabashije kumfasha mu bibazo nari mfite? Abandi bose bandebaga nk'umusazi, ariko uyu mukobwa niwe wenyine wabashije kunyegera aramfasha.
yakomeje rero kubyibazaho kugeza igihe agatotsi kamutwariye. Nyuma rero y'iminota mikeya Christopher abonye agatotsi, yakanguwe na telefone aho yari ahamagawe na Tina amubwira ati hari umuntu wabonye Abby ahantu, ubwo rero nyine tugomba kujya kuhareba vuba vuba byihuse. Ba bantu nyine bose yagendaga abaza havuyemo nyine abamenya andi makuru, maze bahamagara Tina bamubwira ko nyine hari umuntu wigeze kumubona. Nta mwanya rero rwose wo guta Christopher yari afite, yahise yambara vuba cyane maze aza asanga nyine Tina aha yari aryamye hanze. Tina yaramubwiye ati tugomba kugenda, gusa nyine iyi karitsiye iratuwe cyane, irimo abantu benshi cyane rwose, ntabwo byoroshye kuba washakiramo umuntu, ariko nanone tugomba gukora ibishoboka byose. Tina yahise amubwira ati kandi numvise rwose ari we, kuko maze kubibwirwa n'abantu babiri bose ngo babonye umwana wari wambaye ikanzu y'umuhondo, ariko ngo yari afashwe mu kuboko n'umumama mukuru, kandi umwana yagendaga ari kurira. Kano kanya rero Christopher acyumva ijambo kurira yahise amubwira ati tugende rwose twihuse. Kuri iyi nshuro rero noneho Christopher ahita ahamagara umushoferi maze akaza akabatwara. Bagera rero hafi ya hantu nyine bari bababwiye ko babonye uyu mwana, maze bakava mu modoka bagatangira kugenda n'amaguru. Neza neza hafi aho ngaho bahabonye umusaza wari uri kujya afata ibikese bye nyine abirundanya, aba ameze nk'aho aba acuruza. Tina rero akimukubita amaso yahise amumenya maze ahita amusuhuza. Naho rero Tina akomeza amubwira ati turifuza kumenya niba rwose hari umwana waba watuboneye wambaye ikanzu y'umuhondo. Uyu musaza rero atanahindukiye ngo abarebe, yarababajije ati ninde se umushaka? Naho rero Christopher ati ni njyewe, ndi papa we, ndakwinginze rwose niba hari icyo wabonye wambwira. Uyu musaza akikomereza akazi ke ati namubonye umwana w'umukobwa wari wambaye ikanzu iriho ibinyugunyugu byinshi, afite n'ikindi cy'ubururu mu ntoki cy'igikinisho, yari ari kumwe n'umugore ubona rwose umugore w'umukire cyane utari uwo muri ino karitsiye, ntabwo dusanzwe tumubona. Binjiye rero mu modoka ihenze cyane rwose, wabonaga ko bashobora kuba ari abantu nyine bishoboye. Naho rero muri kano kanya Christopher aba yumva agiye nko gusara neza neza, ati mbabarira umbwire waba wabonye plaque z'iyo modoka, hari andi makuru waba wabonye? Uyu musaza rero yahise abwira Christopher ati birashoboka ko ahari nakwibuka details zirenze izi, ariko nanone ubwonko buba bukeneye kubanza gutuza. Niko yari ari kwihanagura kandi ibyunzwe, dore ko aba ari gukora nyine akazi k'ingufu. Naho rero Christopher we kwihangana byaranze, maze ahita amufata mu mashati, ahita amuterura hasi nyine n'imbaraga nyinshi, amuteruje amaboko abiri afashe mu mashati mu ijosi. Tina rero akimara kubona ibi yahise afata ikiganza cye maze afata ku kuboko kwa Christopher buhoro cyane rwose, ni nkaho yari ari kumubwira ati hoya rwose wikora ibyo bintu. Christopher rero yahise asubiza hasi uyu musaza maze ahindukira buhoro, dore ko rwose yumvaga intoki zimufashe zoroshye, zimufashe nyine mu buryo budasanzwe. Yari yiyumvise nyine ukuntu kudasanzwe. Yarahindukiye areba ikiganza cy'uyu mukobwa kimufashe, aracyitegereza atuje cyane, maze atangira gutekereza ko rwose yari hashize igihe kinini nta muntu umukoraho, ndetse rwose ataniyumva nk'ukuntu yiyumvise uyu mukobwa amukozeho. Tina yahise amubwira ati ntabwo ari gutyo rwose twabona ibisubizo, oya ntabwo ari uko. Naho rero Christopher yahise atunganya ishati ya wa musaza maze aramubwira ati mbabarira rwose ndakwinginze, nawe urabibona ko nataye umutwe, kubura umwana ntabwo ari ikintu cyoroshye,
ndakwinginze mfasha kuko nkeneye ubufasha. Uyu musaza rero ahita amubwira ati purake zo ntabwo nazibonye, ariko nyine imodoka yo rwose nayibonye bihagije. Ababwira rero marike yayo, akanababwira n'ibindi bintu byose byari biri kuri iyi modoka. Bahita rero bamwereka ya foto ya wa mwana, bati n'uyu wabonye koko? Naho rero uyu musaza ati cyane rwose namwiboneye neza, nta nubwo namwibagirwa, ndi kumwibuka neza cyane nkaho rwose namwitegereje, kandi nta nubwo nari nzi ibiri buze gukurikira. Yaberetse rero icyerekezo ya modoka yerekejemo, niko bahise babwira umushoferi, maze bahita berekeza nyine muri wa muhanda yabarangiye. Ubu ngubu nta mahitamo bari bafite uretse ayo gukurikira buri makuru yose bagombaga kumenya. Bari mu modoka bagenda rero, Christophe yabwiye Tina ati Abi, ni cyo kintu cyonyine mfite kuri ino si, nibwo bukire bwonyine mfite. Ikindi kandi Abi agira ubwoba cyane, atinya umwijima, ntabwo ashobora gusinzira itara ritaka. Ndi kwibaza rero ubu rwose ukuntu ameze. Tina rero we ahita abwira Christophe ati ariko rwose ndahamya ntashidikanya yuko uyu mwana ataguze gutyo gusa, byanze bikunze hari umuntu rwose wamushimuse. Christophe ati niko bitekereza? Naho rero Tina ati cyane rwose. Nawe se umwana w'umukire wabashije kubura maze bakaza kumubona ari kwinjizwa mu modoka nayo rwose ihenze, urumva ibyo bintu se bitari guhurirana? Ndakubwiza ukuri rwose ko yatwawe n'umuntu kandi wabitekerejeho. Ntabwo umwana wawe yabuze, umuntu wamutwaye yamutwaye yabipanze. Bakomeza rero gushakashaka, ariko rwose nta makuru baba bari kubona. Bava mu modoka rero ngo bafate akayaga, nyamara Tina aba yananiwe birenze ibikenewe. Akiva mu modoka amaguru ntabwo rwose yahagararaga neza, yari agiye kugwa. Nuko nyine uyu musore Christophe yari ari kumureba, maze agahita amufata. Yahise amufata mu nda aramukomeza, maze uyu mukobwa ntiyagwa. Gusa nyine kano kanya yahise amureba mu maso, bombi bararebana umwanya, ariko Tina ahita afata ibiganza bya Christophe abyikuraho, maze ahita yigira hirya ashyiramo umwanya hagati yabo. Nyamara buri wese yari yumvise ko rwose kuba bakoranyeho hari ikintu bibahinduyeho, ariko kubera ko bose bari bari bizi nyine, nta n'umwe wabonye umwanya wo kubwira undi uko yiyumvise imibiri yabo ikoranyeho, ahubwo nyine bahise bakomeza n'ubundi akazi bari barimo. Tina rero yabwiye Christophe ati ariko hari igitekerezo mfite, ndi gutekereza ko hari asosiyasiyo hano ijya ifasha abantu gushaka abana batujuje imyaka baba babuze, kandi nyine iyo asosiyasiyo rwose twayizera kubera yuko iba ifite abantu bayo, haba mu makaritsiye y'abakire, mu makaritsiye y'abakene, ahantu hose baba bahafite abantu. Naho rero Christophe ati ni gute se twabizera ko bo batari bubijyane mu buyobozi ko bamaze kubimbuza? Naho Tina ati humura, ndabizi nyine uko bakora, kubera ko baba bazi neza yuko batashobora kubijyana mu buyobozi, kuko hari igihe ubijyana mu buyobozi ugasanga n'ubundi watwaye uwo mwana ni umunyamafaranga, yarangije guha amafaranga abayobozi maze bakaba batashobora kumubona. Bo rero bakora ku giti cyabo, kandi rwose ndabizi neza badufasha. Tina rero nanone abwira Christophe dore ko rwose uyu mukobwa aba ari gutekereza vuba cyane bishoboka. Aramubwira ati ariko nyine hari undi mugabo rwose nketse, kubera ko uyu mugabo nawe ajya agira uruhare mu kubura kw'abana. Amubwira rero amazina ye, maze akiyavuga Christophe agahita yikanga cyane. Impamvu Christophe aba yikanze nta yindi, ni uko uyu mugabo aba amuzi neza cyane, dore ko uyu mugabo nyine aba ari nawe uba waramutwariye umugore, niwe uba waraterese mama wa Abi kugeza n'igihe batandukanira.
Ikindi kandi aba abizi neza ko rwose uyu mugabo byo akora ibikorwa rwose bitizewe. Ahita abaza rero Tina ati uyu mugabo umuzi ute? Naho Tina ati ndamuzi cyane kuko nabaye nyine muri oroferina ye, aho rwose bitaga orufina y'icyizere, nyamara hari mu kuzimu kwigendera. Maze kugira imyaka 16 rero narahatorotse, niko nagiye ku muhanda, hari ahantu habi cyane rwose ndetse badukoreshaga ibintu bibi cyane. Uyu mugabo rero ni umuntu mubi nubwo abantu bo hanze bashobora kuba bamuzi nkaho ari umuntu mwiza. Naho rero Christophe wahita amubaza ati hanyuma mbwira uyu mugabo se muraziranye kubera iki umutekereje? Ntumbwire ko rwose turi kumwe nawe warangije kumenya uwo ndi we, ntumbwire ko wanyegereye indangira aho umwana wanjye ari byose, ibyo byose wari ubizi? Naho Tina ati hoya rwose nta na kimwe nari mbiziho, nuko gusa nabonye nyine ufite ibibazo, ngatekereza ko nabonye n'umwana ufite ibibazo, maze nyine nkagerageza guhuza ibi bintu. Tina rero ari kuvuga ibi byose amarira ahita atangira gushoka ku maso ye, maze Christophe ati kurira se kandi? Naho Tina ati icecekere, nibutse rwose ibintu byose byambayeho muri iriya oruferina, badufataga nk'abantu nyine babayeho neza, nyamara nyiri oruferina we yadufataga nk'ibikoresho. Ndibuka ngiye kubera ko nahereye kera nzi gucuranga iyi gitari ureba, njyewe yankoreshaga nk'igikoresho ariko rwose kimwinjiriza amafaranga menshi ndetse kimufasha muri bizinesi ze, dore ko nyine kenshi cyane ninjye yashyiraga imbere kugira ngo njye gucurangira abantu babaga bafitanye gahunda, ndetse rwose n'abantu yabaga azaha aba bana cyangwa azabagurishaho. Maze umunsi umwe yaranjyanye noneho ambwira ko nyine ari ahantu mu birori ngiye gucuranga, ndetse rwose ko ninza kubasha gucuranga neza ari buze kungurira imyenda mishyashya. Naragiye, gusa icyantangaje nasanze anyinjije ahantu nyine hari harimo umugabo umwe gusa. Naracuranze rero ndacuranga, maze mu kanya gato numva bameze nkaho rwose ibiganiro bari kuganira, ameze nkaho ashaka kumumpamo kado kugira ngo uwo mugabo nyine tube twaryamana, dore ko yabitekerezaga ko rwose ndi isugi nta mugabo n'umwe turabonana. Numvise rero bamaze kubyumvikana, sinzi ukuntu nyine barangaye, maze mba ndabacitse. Ubundi nyine nicyo gihe rwose natangiriye kubera mu muhanda, bibaye ngombwa ko ngusobanurira byose nubwo rwose numvaga atari ngombwa. Nyamara ari kubwira ibi byose Christophe yatekereje ibintu nawe uyu mugabo yamukoreye, maze atangira guhekenya amenyo, umujinya wari wose. Ni ukuvuga ko rwose yumvaga uwamumushyikiriza maze akamufata nko mu ijosi, yumvaga amurakariye bidasanzwe. Christophe rero nawe uba wakomeje gutekereza byinshi kuri uyu mugabo, amarira yahise atangira gushoka, atazi rwose ngo bimugendekeye bite. Yahise abwira Tina ati buriya rero ibyakubayeho rwose bisa nk'ibyambayeho, uriya mugabo niwe wansenyeye urugo, ni nawe kandi washakaga yuko umwana wanjye ajyana na nyina, nyamara nyina yari umunyamafuti cyane. Ndi gutekereza ibyari bimutegereje, ahari yifuzaga ko n'umwana wanjye azamujyana kumucuruza nk'ibyo byose. Ahubwo se n'ubu rwose ashobora kuba ari we wamutwaye. Ndibaza niba ari mu maboko ye, nkibaza icyo nakora maze nkakibura. Amarira rero yari yamurenze ku nshuro ye ya mbere kuva abaye umuntu mukuru, nibwo bwa mbere yari abashije kurira, noneho akarira ari kumwe n'undi muntu. Tina rero nawe atazi rwose ikibimuteye, yahise yegera uyu musore maze aramuhobera. Yaramuhobereye cyane, aramufata rwose aramwegera, maze ahita afata twa dutoki twe atangira kumuhanagura ku maso. Kano kanya rwose Christophe yumvaga nibura mu buzima hari umuntu umwe uri kumwifuriza ibyiza, yumvaga kandi hari umuntu ubabajwe n'agahinda afite. Yahise amubwira ati uranyumva cyane rwose, kubera ko ukimara kumbwira ibyakubayeho nasanze rwose bisa neza neza n'ibyambayeho. Mu kanya gato rero Christophe yahise abwira Tina
ati noneho ubu nanjye ndahamya ntashidikanya ko rwose umwana wanjye ashobora kuba ari uriya mugabo umufite, dore ko yahereye kera kose ashaka kunsenya, ashaka kumbabaza, ndakeka noneho yabigezeho rwose. Naho Tina ati nanjye rwose ibyo bintu nibyo ndi gutekereza, hanyuma rero tugomba gushaka icyo gukora byanze bikunze, ndetse rwose tukagikora amazi atararenga inkombe. Christophe rero yahise abaza Tina ati none se uriteguye gukomeza kumfasha muri uru rugamba kugeza mbonye umwana wanjye? Naho Tina ati cyane rwose nditeguye. Christophe yahise amubwira ati urakoze cyane, kandi ni ukuri warakoze guhera ku ntangiriro kumfasha kugira ngo rwose unsubizemo intege, kubera ko ni wowe wakomeje kumpa icyizere cy'uko rwose nzabona umwana wanjye. Noneho ikirenze kuri ibyo, ibitekerezo byose uri kugenda umpa nibyo biri kumfasha kugira icyizere, kuko rwose warakoze sinzi ko nabikubwira, kuba nyine waremeye kumfasha, nyamara nta wundi muntu n'umwe washakaga kumfasha, nta n'uwashakaga kunyumva, ariko wowe wumvise agahinda kanjye. Naho Tina ati impamvu nkumva cyane nuko rwose nanjye agahinda nk'ako nakanyuzemo. Sinifuza yuko hari undi mwana n'umwe wakura adakuriye iruhande rw'ababyeyi be kubera abagizi ba nabi bamwambuye ubwo burenganzira. Ntabwo nifuza ko rwose hari undi mwana n'umwe wakura nk'uko nakuze. Niyo mpamvu nyine nifuza ko twakora ibishoboka byose maze tukabona Abi akagaruka iruhande rwawe. Kano kanya rero bakiri kuganira, Tina ahita yibuka ikintu gikomeye, ahita abwira Christophe ati ahubwo hari ikintu nibutse kandi cyadufasha. Nibutse yuko kuri uriya muhanda hantu nyine batubwiye ko batwariye Abi, hari amakamera yo ku muhanda menshi rwose, kandi nyine nzi ahantu ayo makamera yose barebera amashusho yayo. Hari inzu iri hafi hariya ikoramo nyine abantu bashinzwe umutekano, baba bari kureba amashusho ya hariya yose. Ndakeka ko rero turamutse tubegereye ariko nyine ukagerageza kuba wabaha akantu batwemerera maze tukareba amashusho neza, byadufasha, kuko ndakeka ko dushobora kumenya ngo ninde watwaye Abi uriya munsi. Christophe rero ahita yumva ari igitekerezo cyiza cyane, ati tugende rwose, ntacyo bashaka ngo sinkibahe. Baragiye rero begera aba basekirite maze nyine babaha amafaranga, dore ko kuri Christophe amafaranga rwose atari ikintu cyari kibuze. Abasekirite nabo bakimara kubona amafaranga, baberetse sale irimo mashine bareberaho amashusho, barababaza bati murifuza kureba kuva ryari? Baberetse rero, bababwiye amatariki yose bashaka kureberaho, maze barabareka barareba. Mu kanya gatoya Tina yahise abwira Christophe atumva mbabarira urebe hano, dore umugore mwiza rwose wari ufashe akana mu ntoki. Aka kana ndabona rwose wagira ngo ni Abi, nubwo nyine bari bakambitse ingofero ihisha imisatsi yako ndetse no mu maso yako tutari kuhareba, ariko neza neza ndabona ari Abi rwose. Christophe yahise yegera kugira ngo arebe, maze agikubita amaso aya mashusho yahise avuga ati hoya ntabwo bishoboka. Yakubitaguye ameza cyane ati umugore wanjye dore niwe wabikoze, uyu ni mama wa Abi. Nari nabitekereje ariko nanone nkumva ntabwo byashoboka. Yatangiye rero kwitotomba, yatangiye kwitonganya, birumvikana nyine yari ataye umutwe w'ibi bintu yari abonye. Naho rero Tina uwo yagumye kuri ya mashusho akomeza yigiza hino yongera yigiza hirya, maze ahita abwira Christophe ati ahubwo hari ikindi kintu mbonye yuko uyu mugore rwose urebye ukuntu yarebaga muri runo ruhande rurimo amakamera, wagira ngo yari abizi neza ko kamera zihari, ndetse wagira ngo yari yanabiteguye, yifuzaga ko nyine zamufirima. Ndabona wagira ngo yifuzaga kukwereka yuko ari we watwaye umwana, ko mbona wagira ngo ni ibintu yari yapanze. Biragaragara ko rwose yagira ngo nubona aya mashusho uzasare uta umutwe maze ukora ikintu kidakorwa. Naho Christophe
yahise nawe atangira gutekereza vuba vuba, maze ahita amubwira ati ariko uzi ko ibyo bintu uvuze ari ibya nyabyo? Nibyo rwose, buriya umugore wanjye yagira ngo nimbona ibi bintu nzakora amakosa maze ajye gusaba ko ari we noneho warera umwana, kubera ko njyewe nyine ntabishoboye, kubera ko amaze iminsi aricyo kintu arwana nacyo, kandi rwose njyewe ntabwo mbishaka. Ndakeka ko rero ariyo mpamvu yakoze ibi byose. Yapanze neza cyane, ariko nanone ntabwo yari azi yuko Imana izanzanira marayika murinzi uzamfasha kumenya imipango ye yose. Niyo mpamvu nkomeza nkubwira ngo warakoze kuba uri iruhande rwanjye, ahari uyu munsi y'uba udahari nari gukora ikintu kidasanzwe, ariko nyamara dore ungaruriye ku gihe. Christophe rero yahise akura telefone mu mufuka, atari ko byagenda kose ngomba kumuhamagara. Naho Tina yahise ayimwambura byihuse, ati hoya rwose wimuhamagara, kubera ko ufite umujinya mwinshi, urabibona, numuhamagara ushobora gutangira kumubwira amagambo mabi, ugatangira kumutera ubwoba. Ndabizi neza baraba bari kurikodinga ibintu byose uri bube uri kuvuga. Ibyo byose rero bishobora rwose kuzakugaruka nyuma. Nyamara Christophe we aba yumva ibintu byose byamurenze, kwihangana biba byanze, kuko aba azi neza ko iki gikorwa cyakozwe na mama wa Abi ndetse na wa mugabo nyine uhora ashaka ko rwose Christophe ibintu bye byose byagenda nabi, dore ko nyine n'ubundi niwe waratumye atandukana na mama wa Abi. Byanze bikunze uyu mugabo aba abana na mama wa Abi, ndetse rwose ni nawe baba bafatanya imipango yose. Tina ati uko byagenda kose rero ntabwo rwose dukwiriye gukora ikintu na kimwe gishobora kudushyira mu bibazo, ahubwo dukwiriye gutekereza neza twitonze, maze tugakorana ubwenge, kubera yuko tudashyizemo ubwenge rwose ibintu noneho byagenda nabi kurenza uko wabitekerezaga, ndetse wajya mu gihombo kirenze icyo urimo kano kanya. Bwa mbere rero mu mateka ye Christophe yateze umuntu amatwi, nta kwirirwa yanariza ibyo ari kuvuga, maze abyemera byose nk'uko nyine yari ari kubimubwira, dore ko yari amaze kumugirira icyizere, ndetse yabonaga ko uyu mukobwa atekereza kure, ndetse ibyo atekereza byose biba ari ibya nyabyo. Christophe rero yabajije Tina ati hanyuma se urumva twabigenza gute? Tina ati wowe ntuhangayike, mfite abantu rwose bari bubidufashemo, kandi ndabizi ko biri bugende neza, wowe nyizera ubundi unkurikire. Bahise rero bafata imodoka maze baragenda, bageze ku nzu ubona rwose ari inzu ishaje. Iyi nzu rero yabagamo nyine abamama ndetse rwose n'abana babaga muri iyi nzu, ariko nyine yari inzu ibamo abantu benshi. Barakomanze maze Solange ni umumama mukuru rwose w'umukecuru yaraje arabafungurira, maze Tina ahita amubwira ati turifuza ubufasha bwanyu. Solange ati bimeze bite rero? Tina rero yaramubwiye ati twakwinjira maze tukakubwira byose. Barinjiye bamubwira byose uko bimeze, maze bamwereka n'amashusho bari bazanye nyine kuri flash yafashwe kuri za kamera. Bamubwiye ko rero bifuza kubona uyu mwana, dore ko nyine hari harimo abantu benshi ariko bameze nk'abari mu kazi, n'ubundi bari guhamagara nyine bahamagara ahantu hatandukanye, dore ko abantu babaga muri iyi nzu bose niko kazi bakoraga, kari ako gufasha abantu gushaka abantu babo igihe baba bari mu bibazo. Solange rero ababwira yuko ibyiza ari uko baruhuka, maze bwacya bakabona nyine gukomeza iki gikorwa cyo kubafasha gushaka uyu mwana. Baberetse rero ahantu bari buryame, byari ibitanda bibiri bitoya rwose byegeranye, ariko nanone bitandukanyijwe n'irido. Baragiye rero bararyama, maze Tina abwira Christophe aturihangana nyine, ntabwo rwose hano ari ahantu hahenze, ntabwo ari ahantu heza ho kuruhukira, ubyihanganire. Naho Christophe ati ibyo rwose urumva hari icyo bimbwiye? Nta na kimwe, icyangombwa ni uko nyine nzabona umwana wanjye gusa, naho niyo byaba kurara hasi nta kibazo.
Hashize akanya rero baryamye, maze Christophe afata ka karido akigizayo, maze ashyira ikiganza cye hagati nyine y'ibi bitanda, yari ameze rwose nk'aho ari gusuhuza nyine Tina. Tina yitegereje iki kiganza, maze nawe afata ikiganza cye agishyira mu kiganza cya Christophe. Kano kanya Christophe yumvise aruhutse, dore ko nyine yumvise ko nibura iruhande rwe hari izindi mbaraga zimushyigikiye, yumvise ko hari umuntu umuri iruhande. Baryamye bafatanye mu kiganza gutya kurinda bucya. Mu gitondo bwarakeye rero, maze bajya gukora akazi nyine nk'uko bari baraye babyiyemeje. Bagiye gushakisha aho babona uyu mwana w'umukobwa, dore ko nyine ba Solange bo bari bamaze kubona amakuru y'ahantu mama wa Abi na Abi bashobora kuba bari bacumbitse. Baragiye bajyayo, ariko bakinjira basanze iyi nzu irimo ubusa rwose, kubera yuko Abi ndetse na mama we bari bagiye. Babajije abaturanyi rero ba hano, bababwira ko hashize isaha imwe gusa bagiye, dore ko nyine mama wa Abi yari yatwaye Abi n'amavalize menshi, ibintu rwose ubona ko bari bateguye. Kano kanya Christophe we yumvise ari nkaho rwose umutima umuvuyemo, dore ko uko yagendaga hashira iminsi, ariko yagendaga abona ko noneho ari kugenda abura umwana we. Kano kanya noneho ntabwo yari azi rwose aho berekeje, nyamara bamubwiye yuko yari umwana w'umukobwa, ndetse n'uyu mama n'undi mugabo, ariko uko bamushushanyaga yasanze ari wa mugabo w'umwanzi we kurusha abandi bantu bose babayeho. Tina rero we yabwiye Christophe ati ikigaragara cyo rwose hashobora kuba hari umuntu wababuriye ko turi kubashaka. Sinabikubwiye se ko muri uyu mujyi wagira ngo rwose ibikuta byose bifite amatwi? Bahise rero bava hano kuko n'ubundi nta yandi mahitamo nyine bari bafite. Bari mu nzira rero bagenda, Tina yari ari mu idirishya ry'imodoka agenda areba umuhanda. Sinzi ukuntu Christophe yahindukiye, maze abona ku ishati Tina yari yambaye hariho amaraso. Yahise amubaza ati wabaye iki, byagenze bite? Naho Tina ati ntabwo bikomeye, nyine nakubye ikiganza ku nzu cya gihe turi kurira igipangu kugira ngo tujyemo imbere, kuko nyine bajya aho mama Abi yabaga buriye igipangu, kuko ntabwo bari kunyura mu gipangu. Christophe rero yahise amubwira ati nitugera imbere turava mu modoka. Naho Tina ati hoya ariko nta bintu birenze. Nyamara bageze imbere Christophe ahita ahagarika imodoka, yinjiye muri farumasi aragenda agura imiti myinshi itandukanye. Yaraje rero ahita amubwira ati zana icyo kiganza cyawe. Yatangiye kumwivurira buhoro buhoro rwose, agenda amuhanagura aya maraso, amushyiriraho imiti itandukanye. Niko kandi Tina yari ari kwitegereza uyu musore mu maso, ari kumureba ukuntu ibintu byose ari kubikora ahangayitse, ndetse rwose ari kubikora ubona yishimiye Tina cyane, ubona kandi amufitiye n'urukundo, ndetse ko rwose atifuza ko hari ikintu na kimwe kibi cyamubaho. Yakomeje rero kumwitegereza, akomeza kumureba mu maso, nubwo nyine Christophe we amaso ye yari ari ku kiganza cy'uyu mukobwa yari ari kuvura. Yamaze kumuvura rero, maze aramupfuka neza, maze yubuye amaso asanga uyu mukobwa ari kumureba yatwawe. Nawe rero yaramwitegereje, maze ahita amubaza ati wari uri kureba iki? Naho rero Tina ati mba numiwe rwose ukuntu ufite umutima mwiza. Bwa mbere duhura nabonaga uri umugabo w'umunyamahane uvuga ibintu byose ategeka gusa, ariko kuri iyi nshuro wagira ngo rwose ntabwo ari wowe twahuye uriya munsi, kubera yuko wacishije bugufi ndetse ibintu byose ubikorana umutima mwiza. Urabona ukuntu uri kunyitaho, ni ubwa mbere mu buzima umuntu abashije kunyitaho, ni ubwa mbere kandi umuntu ampaye agaciro, ndetse rwose akamfata nk'ikiremwa muntu. Naho Christophe ati nta kuntu njyewe ntagombaga kukwitaho, kubera ko niwe wabashije kunyitaho bwa mbere. Abantu bose bari bantereranye, ariko wowe wanyitayeho umba hafi. Urumva rero ari gute njyewe rwose ntakwitaho? Aba bombi rero
batazi rwose uko bigenze, barahoberanye maze buri wese amarira atangira gushoka, batazi ngo kandi niki kiri kubikora. Mu kanya gato bongeye kumera nk'abarekuranye maze barebana mu maso, batitaye ku bibazo bari barimo, bose bisanze bari gusomana. Christophe rero yahise abwira Tina ati umbabarire rwose niba ndengereye, nanjye si njyewe, ni amarangamutima yanjye ahari kwikontorora byananiye, kubera yuko sinzi ukuntu nkwiyumvamo birenze cyane cyane uko rwose nigeze niyumvamo undi muntu uwo ari we wese. Ikindi kandi ukuntu wanyeretse ubumuntu nabyo rwose byatumye numva nyine nkwiyumvisemo kurenza uko nakabaye mbikora. Naho Tina ati hoya rwose wikwirenganya, kubera ko no ku ruhande rwanjye nuko nanjye bimeze, nuko ahubwo natinyaga kuba hari icyo nakwereka habe na kimwe kuko nabonaga wifitiye ibibazo. Bombi rero barongeye barahoberana maze Christophe aramubwira ati ni ukuri ndakomeza kugushimira kuba rwose waramaze iki gihe cyose undi iruhande, ntutekereze ko ari ibintu byoroshye. Naho Tina ati hoya rwose nagombaga kukuba iruhande igihe cyose burya umuntu akeneye ubufasha, niba ubishoboye jya umufasha kuko rwose ni ikintu cy'ingenzi. Umuntu kandi yari mu bibazo aba akeneye umuntu umwereka ko amuri iruhande ndetse rwose ko yiteguye kumufasha uko byagenda kose. Tina rero kugira ngo ahindure nyine ikiganiro bari barimo, yahise amubwira ati ntabwo nari nzi yuko ufite n'igitekerezo ku buvuzi. Naho Christophe ati ibitekerezo ndabifite rwose kuko papa wanjye yari umuganga mbere yuko amafaranga ahindura byose. Umunaniro rero uba ari wose hagati ya Tina ndetse na Christophe. Gusa nyine muri runo rugendo mu nzira, Christophe we ntabwo aba ari gukura amaso kuri Tina, aba amwitegereza maze akagenda amutekerezaho ibintu byinshi, aba ari kuvuga ati ariko ni ukuri kuva nabaho ni ubwa mbere noneho rwose numvise mpamanya n'amarangamutima yanjye ko umuntu undi iruhande ari uwa nyawe, nubwo nyine kino gihe atari cyo cya nyacyo, ariko mu bigaragara rwose ntabwo nzigera njya kure y'uyu mukobwa. Uyu mukobwa ni byose byanjye biragaragara, uyu mukobwa kandi niwe destin yanjye. Aba ari kubyibaza ari kubyibwira nyine, ariko byibwira gahoro. Bahita rero bafata icyemezo cy'uko bagiye gutaha nyine bakajya kuri ya hoteli n'ubundi kuruhuka, dore ko buba bwije kandi nyine nta kintu n'ubundi uyu munsi baba babonye, n'ubundi baba biriwe bashakisha, ariko nta yandi makuru baba babonye nyuma yo kumenya yuko mama wa Abi yamufashe bakagenda. Baragiye rero noneho bageze kuri hoteli, Christophe yahagaze imbere ya asanseri maze ahamagara Tina ati ngwino noneho rwose tugomba kwinjirana. Tina rero yitegereje uyu musore maze ahita ajya muri asanseri nawe barinjirana. Baragiye noneho binjirana mu cyumba cya Christophe. Gusa nyine iki cyumba cyari kirimo akavuyo kenshi cyane, dore ko iyi minsi yose ishize nta kintu na kimwe ajya ashyira ku murongo, ibintu byose aba abijugunyanga, yaba imyenda yaba amafoto menshi ya Abi agiye anyanyagiye ahantu hose. Tina rero yarabyitegereje maze abona hari akavuyo gakabije, nyamara ntabwo yitaye ku munaniro afite, ahubwo yahise atangira kwegeranya ibi bintu byose abishyira mu mwanya wabyo. Naho rero Christophe yahise amuha umupira n'ikabutura ye maze aramubwira ati wakaraba maze ukambara iyi myenda. Tina rero yahise agenda arakaraba maze araza yambara iyi myenda. Bararyamye dore ko nyine igitanda cyari kinini cyane, habe rwose ngo Christophe aranamukoraho cyangwa ngo amubangamire. Christophe mu mutima we yari ari gutekereza ko atari cyo gihe rwose ndetse adakwiye kubangamira uyu mukobwa. Gusa nyine nyuma y'amasaha Tina yagiye kumva yumva Christophe amufashe mu kiganza. Baryamye rero bafatanye mu kiganza kurinda bagera mu gitondo.
Gusa yaba Tina ni ubwa mbere yari araye ahantu heza nk'aha, ni n'ubwa mbere ndetse yari araye yegeranye n'umuntu nk'uko byari bimeze we na Christophe, ndetse Christophe we yumvaga rwose uyu mukobwa akomeza kumwiyumvamo kurenza uko yaba abitekereza, dore ko kandi yamushakaga iruhande rwe buri munsi. Yumvaga nyine iminsi bamaranye uko yajyaga amunagaho akajisho maze akamureba, n'ibindi byose. Noneho kano kanya yari ari kumenya igisobanuro cyabyo, yari ari kumenya yuko yakunze uyu mukobwa kera, yamukunze mbere hose, ariko nyine kubera ibibazo yari afite atabashije kubimubwira ndetse nawe atabashije kubisobanukirwa. Ariko aka kanya noneho rwose yari abizi neza ko akunda uyu mukobwa n'umutima we wose, nubwo nyine bari bagifite ikibazo gikomeye cyo gushakisha Abby, ariko nibura yari azi ko afite umuntu umuri iruhande ndetse rwose umuntu yishimiye. Mu gitondo rero bakanguwe na telefone. Iyi telefone yari ihamagaye Tina, ni umusore w'inshuti ye bisanzwe, yari yarasabye ko nyine yamushakira amakuru ahantu hose hari inzu za wa mugabo nyine bari bari guhiga. Uyu musore rero yahamagaye Tina amubwira ati nababonye bari mu nzu imwe mu nzu z'uriya mugabo, ahantu nyine hegeranye n'inyanja. Nta bintu byinshi rero Tina yahise amushimira maze ahita akangura Christophe, ahita amubwira amakuru bamuhaye. Yaramubwiye ati aho hantu baturangiye ni iminota 20 kuva hano turi. Christophe rero yabyutse vuba vuba, bagombaga kwambara bihuse cyane maze bagahita berekeza hano hantu kugira ngo barebe. Tina rero yahise ahamagara Solange nanone maze bahita bitegura kugira ngo bajye kubafasha. Bahuriye ahantu rero maze Tina atangira kubereka ku ikarita yari yarashushanyije ati dore iyi nzu iri hano, umuryango wayo uri neza neza ku nyanja, gusa nyine ikikijwe n'ibiti. Umuryango rero wonyine twabasha kwinjiriramo ni uw'inyuma, kandi nyine aha hantu inyuma hari abarinzi. Tugomba nyine kubitekerezaho neza ndetse tukamenya icyo gukora nta muntu n'umwe utubonye. Bamaze rero gupanga uko gahunda yose iri bugende, maze Tina ahita afata ikiganza cya Christophe, yahise amubwira ati uramenye rwose ntuze gutakaza controle, uze kwitonda kandi ibyo byose ubikore ku bwa Abby. Ntabwo nshaka ko rwose twaza gukora ikosa ryatuma dutakaza Abby noneho ubuzima bwose. Christophe rero yahise amwikiriza akoresheje umutwe, dore ko rwose yari afitiye icyizere uyu mukobwa ndetse yumvaga ko ibintu ari kumubwira ari ibya nyabyo nk'uko yari asanzwe amugira inama kandi nzima. Muri aba bantu rero bari bitwaje, bari kumwe na Solange, hari harimo umusore umwe wari umupolisi imbere, hari harimo kandi n'umwavoka, kubera ko Christophe yifuzaga ko ibintu byose byanyura mu nzira ziboneye. Ntabwo yifuzaga ko rwose biri buze nyine kuba icyaha nabyo kuba bagiye hano hantu. Niyo mpamvu bari bitwaje n'umwavoka ndetse n'uyu muntu wabaye umupolisi, bose nyine bazi amategeko. Baragiye rero baca nyine ku gikuta, bari babonye neza ko cyo kitariho umuntu ukirinze. Baruriye bajyamo imbere, nyamara mu kugeramo imbere bahise babona hari umuntu uri kubarebera muri etaje hejuru. Nta yandi mahitamo rero bari bafite, bahise banyura ku muryango nyine bajya gukomanga. Barakomanze maze wa mugabo w'umugome cyane niwe waje kubafungurira. Yahise rero abaza Christophe ati ugeze hano gute se? Naho Christophe ati ntabwo ndi hano ku bwawe, ndi hano kuko nshaka umwana wanjye. Umwana wanjye ari he? Naho rero uyu mugabo aseka n'ubugome bwinshi ati Abby yajyanye na mama we bagiye gutembera ku nyanja, ariko ndatekereza ko batari bumare umwanya. Nyamara mbere y'uko Christophe agira ikindi kintu avuga, yahise yumva ijwi rya Abby asakuza ati papa wanjye, papa wanjye.
naho rero Christophe yahise yinjira atitaye ku basekirite bari bamaze kumukoraho uruziga, ubona nyine bamutunze imbunda, ubona ibintu byakaze, yahise abacamo hagati maze abarinjiye. Niko kandi na Tina yahise amukurikira, ba bandi bose bari bari kumwe bahise binjira, maze ahita abona umwana we nyine yari ari kuva mu cyumba kimwe aza muri salo. Yahise amuhobera ndetse rwose aramuterura, yumvaga atuje mu mutima kubera ko yari yongeye kubona ko umwana we ameze neza. Gusa nyine Abi agikubita amaso papa we, nawe warabibonaga ko yishimye ndetse warabibonaga ko abaye nk'umuntu utabawe, yakundaga papa we cyane. Nyamara muri ako kanya mama wa Abi nawe yahise aza, maze ahita atangira kubaza Christophe ati hanyuma se ko ndeba rwose mu nteye nk'abajura, ni gute winjira ahantu h'umuntu h'umwihariko? Ni gute winjira mu nzu y'umuntu nta ruhushya ubifitiye, nta burenganzira umuntu yaguhaye? Naho rero Christophe ati ahubwo ni gute wowe ubasha gushimuta umwana wawe? Ni gute ubasha kujyana umwana muri buno buryo? Ni gute wakora ibi bintu? Umubyeyi wa nyawe, umubyeyi ukunda umwana we ntabwo yamukorera ibi bintu. Naho rero uyu mama wa Abi ati hanyuma se utekereza ko ndusha kumukunda? Umwana wanjye naramubyaye kandi ni njye nzi uburenganzira bwe, wowe se ujya ubonera umwanya umwana uretse kwibera mu kazi gusa? Abi rero we yumvise ko rwose ababyeyi be batangiye gutongana, maze ahita yishikuza papa we, yarirutse ajya mu cyumba. Nyamara Tina yabonaga ko rwose ibi bintu bitangiye gufata indi ntera, yahise abajya hagati maze arababwira ati ariko uyu mwana ntabwo ari igicuruzwa muri kudisikitaho rwose ibiciro. Naho rero mama wa Abi ati wowe se urinde wo kuza hagati yanjye n'umugabo wanjye? Naho Tina ati njyewe ndi umukobwa wakuze atagira papa we, kandi nyamara numvaga natanga buri kimwe cyose kugira ngo mbe nagira papa wanjye unkunda akampa n'agaciro nk'uko papa wa Abi abigenza. Mu kanya gato rero Abi yumva bacecetse noneho batakiri gutongana, maze agahita yongera akagaruka yiruka, araza agahita yongera akijugunya kuri papa we ati papa, ati nari ngukumbuye cyane. Naho rero Christophe ati nanjye nari ngukumbuye cyane mwana wanjye, natekerezaga ko ahari ntazongera kukubona. Aka kana kahise kamuryama ku rutugu maze karamufata karamukomeza nkaho rwose kari gafite ubwoba kuko hari umuntu wakongera kugakura mu maboko ya papa wako. Wa mugabo rero uw'umwana mubi cyane we nyine yahise ava hano maze aragenda ajya mu cyumba, kubera ko yabonaga ko ibyo yapanze byose kano kanya bimuciye mu myanya y'intoki. Naho rero Christophe we yahise afata umwana we maze abwira nyine mama wa Abi ati n'ikindi gihe uramenye rwose utazongera, kubera ko niwongera gukora ikosa nk'iri ngiri nzahita nkujyana imbere y'amategeko maze mvuga yuko ari wowe rwose washimuse umwana wawe. Kuri iyi nshuro simbikoze kubera ko nyine uri mama w'umwana wanjye, ariko ubutaha umenye ko rwose utazancika. Bahise basohoka rero maze baragenda bajya mu modoka, nyamara ibyishimo byari byose kubera ko bari babonye uyu mwana. Bageze rero kuri hoteli maze Tina afasha nyine Christophe gukuramo ibintu byose bya Abi bari bazanye bishyashya. Barinjiye maze baricara, nta jambo nyine bari bari kuvugana, dore ko nyine ibi bintu rwose byari byababereye nk'aho bari bari nko mu nzozi. Christophe rero yahise afata envelope yari irimo rwose amafaranga menshi cyane maze ahita ayihereza Tina ati mbabarira iyi envelope yemere kubera yuko baramfashije, ndetse bitaza kuba uhari ntabwo mba narongeye kubona umukobwa wanjye. Fata iriya envelope, ndabizi neza ko rwose yaguhindurira ubuzima ndetse ukaba mu buzima bwawe uko ubyumva. Tina rero yahise amubwira ati igumanira envelope yawe kubera yuko
ntabwo uzi igisobanuro cy'ibyo nagufashije. Tina we yibazaga impamvu uyu musore yamuha amafaranga nyamara nta mafaranga yigeze amusaba kandi rwose atanakeneye amafaranga habe na gato. Tina yahise asohoka arigendera kuko yari abonye ko ahari umuntu bari kumwe adaha agaciro kuba rwose amuri iruhande. Iminsi rero yakurikiye, Christophe na Abby bagombaga gutaha kuko hano bari muri hoteli, mu mujyi bari baje gutembereramo. Bagombaga rero gusubira mu mujyi bari batuyemo. Baragiye basubira muri uyu mujyi, naho rero Tina nawe asubira mu buzima bwe nyine, asubira kuba mu kazu ke yabagamo. Kari akazu gashaje ndetse rwose kamanitsemo ibipapuro byinshi cyane. Icyo yakoraga kwari ukubyuka maze akajya ku muhanda akajya gucuranga gitari ye, aho bahitaga bose bamuha ibiceri. Nyuma rero y'iminsi mike ibintu nyine kwa Christophe byasubiye ku murongo, dore yuko wa mugabo mubi nyine yaje gufungwa maze akabavira mu buzima. Naho rero umugore we mama wa Abby we nyine yemeye ko rwose noneho babasha nyine kurera umwana bombi, bakajya nyine bafatanya kumwitaho, akajya gusura umwe akazongera agasura undi, kubera ko nyine yari yabitegetswe n'abanyamategeko ba Christophe. Mbese ibintu byarongeye bisubira ku murongo. Christophe asubira mu mabizinesi ye, ariko yumvaga wagira ngo igice kimwe cy'ubuzima bwe yagisize muri wa mujyi yari arimo, dore ko uko yatekerezaga kuri Tina yumvaga rwose wagira ngo ni nkaho hari ikintu gikomeye kandi abura mu buzima. Nubwo ibintu byose karo kanya yari abifite iruhande rwe, ariko yumvaga asa nkaho igice cy'umubiri we cyangwa cy'ubuzima bwe cyose yagisize muri uriya mujyi. Uko yamutekerezaga rero, yahitaga afata mashine ye maze akitegereza ya mashusho cya gihe Tina yari aryamye imbere y'icyumba cye, aryamye mu ntebe. Naho rero Christophe we nyine akarara ataryamye afata ari kureba nyine aya mashusho yo kuri kamera. Aya mashusho rero ntiyigeze ayasiba, yarayabitse. Yakomezaga kwitegereza uyu mukobwa Tina, maze agafata ikiganza cye akamera rwose nk'aho ari kumukora mu misatsi, nyamara habaga ari muri videwo. Tina we rero yabaga ari kwishushanyiriza, ari gushushanya inzira bizanyuramo bari gushakisha Abby. Uru rero nirwo rwibutso rwonyine Christophe yari afite rwa Tina. Naho ku rundi ruhande rero Tina nawe rwose yari yarabuze amahoro, dore ko yari yaramaze gukunda uyu musore, ariko kubera ukuntu yabonye nyine wagira ngo ntabwo yigeze amuha agaciro, yatangiye kumwikura mu mutwe. Aravuga ati n'ubundi buriya nararotaga, ntabwo uriya musore ari wo ku rwego rwanjye, nta kuntu yari gukundana n'umukobwa usa nanjye, umukobwa utagira aho ataha, nyamara abakobwa beza bose birirwa bamurwanira. Christophe rero ari gutekereza kuri Tina, hari mu masaha y'ijoro. Naho rero Abby we nyine yari yiryamiye. Yagiye kumva rero yumva Abby arasakuje, yari afite ikinyugunyugu Tina yari yaramuguriye bari kugaruka nyine baza, maze uyu mwana ntabwo yajyaga agishyira hasi, yaranakiraranaga. Papa we rero yahise amubaza ati wongeye kurota nabi se kandi? Naho rero Abby ati hoya, ahubwo nari ntekereje kuri Tina. Ariko papa, kubera iki wamuretse akagenda? Nyamara akivuga iri jambo papa nyine wa Abby yumvise iri jambo rwose rimukubise ku mutima, dore ko nawe aricyo kintu yari ari kwibaza. Yari ari kwibaza ati ni gute naretse uyu mukobwa akagenda, kuki namuretse akancika, nyamara yari urukundo rw'ubuzima bwanjye, nari naramaze rwose kubimenya, kubera iki narangaye? None dore n'umwana we yari abimubwiye kano kanya. Ashaka rero igisubizo ari buhe Abby, ariko rwose akakibura, dore ko amagambo yose aba ari kumuhera mu muhogo wagira ngo harafunze. Naho Abby ahita yongera akabwira Christophe ati papa, cyagiye turi mu modoka yaje ari kumbwira udukuru, ndetse yari yanyemereye ko azanyigisha gucuranga gitari. Ni umwana mwiza cyane, njyewe nari namukunze papa.
Christophe yahise yegera Abby maze atangira kumukora mu mutwe. Yaramubwiye ati mwana wanjye rero buriya abantu bakuru bajya bakora rwose amakosa kandi akomeye. Naho rero Abby ati nkaho se umuntu ashobora kumena ikintu kandi adashobora kubasha kongera guteranya. Hari icyo rero Christophe nanone yongeye kumvamo maze atangira gutekereza ati umwana wanjye azi ubwenge cyane. Yahise amubwira rero ati yego rwose ni nk'ibyo ngibyo. Abby rero yahise yongera abwira papa we ati ariko papa, ku byerekeranye na Tina ntarirarenga rwose, sinumva impamvu utasubira kumushaka. Christophe rero yagerageje kuryamisha uyu mwana ngo asinzire dore ko bwari buke ari ishuri. Mu gitondo rero yaramuteguye maze amujyana ku ishuri. Akimara kuhamugeza yaragarutse, ariko rwose agaruka ameze nk'umuntu wataye umutwe. Yahise afata telefone ahamagara Solange, wa mukecuru nyine wabafashije bajya gushaka Abby. Yaramubwiye ati ndifuza kongera kubona Tina. Naho uyu mukecuru ati kuki ushaka kongera kumubona? Tina yambwiye byose uko byagenze, yambwiye ukuntu wamuhaye envelope yuzuye amafaranga, urashaka se kongera kumuha indi? Naho rero Christophe ati hoya, nabaye ikigwari, ahubwo ndashaka kumubwira ibyo ntabashije kumubwira uriya munsi. Solange rero yabwiye Christophe ko nyine yagiye mu yindi karitsiye, aranayimurangira aramubwira ati ntabwo namenya ngo wamusanga hehe, ariko nyine iyo karitsiye niyo akunda kuba arimo, ni nayo akunda gucurangiramo, ubwo rwose sinzi uko uzamubona. Naho rero Christophe akimara kumva ibingibi yahise amubwira turakoze, ibyo birahagije rwose. Yahise rero afata imodoka maze aragenda ajya gushaka uyu mukobwa. Yaragiye yirirwa azenguruka ahantu hose yamubuze, sinzi ukuntu rero yananiwe, maze abona ahantu nyine yabonaga rwose ko haba hatuje yajya kuharuhukira. Nyamara ari kugenda yegera aho hantu yatangiye kumva ijwi rya Tina ari kuririmba, dore ko yumvaga nyine ari no gucuranga. Ijwi rye yararizi neza cyane. Yahise agenda akurikiye rero iri jwi ahantu ryavugaga riturutse. Yaragiye asanga Tina aricaye ari gucuranga ndetse rwose ahumirije amaso, dore ko yari yatwawe n'umuziki. Abantu rero b'abakerarugendo bazaga muri iyi karitsiye bari bamukikije bari kumva uko uyu mukobwa acuranga, ndetse rwose bakajya bamusigira n'amafaranga ku kantu yabaga yarambitse hasi yicaye ari gucuranga. Christophe rero yateye intambwe maze ahagarara imbere y'uyu mukobwa. Sinzi uko uyu mukobwa yafunguye amaso maze ababonye Christophe yaratunguwe rero, ariko nanone yumva rwose nta nubwo nyine yishimiye kuba abonye uyu musore. Yahise amubaza ati kandi wowe uri gukora iki hano? Yahise rero amusubiza ati Tina, ndagukumbuye ni ukuri, atitaye rero ku bantu bose bari bari hano. Ati kandi nanone Abby nawe aragukumbuye cyane, yambajije impamvu nakuretse ukagenda, nyamara namubwiye ko rwose ari ikosa rikomeye nakoze kuba narakuretse ukagenda. Naho rero Tina ati nyine watekerezaga ko ibintu byose bigurwa n'amafaranga, tekereza ko watekereje ko n'ibintu byose twabanyemo, ibihe byiza twagiranye, byose byakwishyurwa amafaranga. Naho rero Christophe ati umbabarire ni ukuri naribeshye cyane, kubera ko kera najyaga ntekereza ko amafaranga akemura byose, ariko nyamara waraje byose birahinduka. Ndakubwiza ukuri, kugenda kwawe ni nkaho rwose umutima wanjye wawujyanye. Nyamara avuga ibingibi agahita apfukama maze agatangira kumubwira acishije make rwose, ntaba yitaye abantu bose baba bari hano bari kubareba. Ati Tina, ndagukunda n'umutima wanjye wose, sinifuza kukubura, siniteguye rwose kuba wava mu buzima bwanjye, kubera yuko wongeye gutuma nongera kwishima, nongera kumva ndi umuntu, nongera kumva nkunzwe. Ibyo byose ni wowe watumye bigaruka mu buzima bwanjye. Ikindi kandi wamfashije utanzi, mbese wanyeretse ko rwose ufite umutima mwiza. Tina rero yitegereje uyu musore maze abona yaciye bugufi rwose, nyamara mu maso ya Tina
amarira yari yatangiye kuba menshi, naho abantu bose bari bari hano bari bari kwifatira amafoto, ibintu bitari bifite ikintu na kimwe bibabwiye bombi, dore ko rwose bo bari bazi ko ari nk'abo bonyine bari ku isi, ntabwo batekerezaga ko hari abandi bantu bari kubareba. Tina rero yahise afata mu biganza bya Christophe maze aramubwira ati haguruka, kubera ko nanjye ndagukunda cyane, sinifuzaga kugutakaza, sinifuzaga ndetse ko wava mu buzima bwanjye. Gusa nyine nabonye ahari tutari dufite icyerekezo kimwe, niyo mpamvu nanjye nigendeye. Kano kanya rero Christophe yasabye Tina ko bajyana mu rugo maze bakajya kwicara bakaganira. Baragiye rero, bakihagera basanze Abi nawe yavuye ku ishuri, yaje yiruka aza guhobera Tina hafi kumugusha, yaramuhobereye maze ahita amubwira ati ndishimye ko papa yongeye kukubona, numvaga rwose ngukumbuye, nizere ko kandi uzanyigisha noneho gucuranga gitari. Ibi bintu byose yabivugiraga icyarimwe nta kuruhuka kurimo, ati kubera ko papa wanjye yavuze ko ucuranga nk'umumarayika, ikindi kandi ndifuza rwose kuguma hano kubera yuko iyo udahari papa wanjye aba afite irungu. Tina rero we yarahindukiye maze areba nyine Christophe, naho Christophe ati nanjye nibyo nifuza rwose, ndifuza yuko waguma hano kubera yuko udahari hari icyuho kinini, turakwifuza iruhande rwacu. Niko na Christophe yahise yegera Tina maze nabo baramuhobereye, bombi baba bamushyize hagati bari kumuhobera. Tina rero yumvise amarangamutima adasanganywe, dore ko rwose yumvise iruhande rwe hari umuryango, ikintu yari yarabuze guhera kera kose. Yahise yiyumva nk'umuntu ukunzwe kandi rwose ukenewe muri uyu muryango, dore ko bano bantu bari babaye umuryango we mushya. Yahise rero ababwira ati nta kibazo rwose, ndaguma hano kubera ko nanjye nishimiye kubana n'umuryango wanjye, muri umuryango wanjye kandi ndabishimiye kuba narahuye namwe. Ahari rwose yari desite yanjye, yari impamvu yanjye yo kongera ngo nongere mbone umuryango, nongere ngire ibyishimo. Yahise rero abwira Abi ati Abi, ni ukuri narakwishimiye cyane, nubwo tutabashije kumarana igihe kinini, gusa nyine narakwishimiye. Yarahindukiye kandi ahita abwira Christophe ati nanjye kano kanya niko kukubwira ko rwose ngukunda cyane kandi ntifuza kujya kure yanyu, ndifuza kuba iruhande rwanyu. Christophe ibyishimo byaramurenze maze arongera arabahobera bose. Yabwiye Tina ati urukundo rw'ubuzima bwanjye, nyamara rwose nubwo byansabye imbaraga nyinshi kugira ngo mpore nawe, ariko nyine cyari cyo gihe cyo kugira ngo menye yuko nanjye mfite umuntu twahuza uri ku yindi mpera y'isi. Abi rero yahise abwira papa we ati nizere yuko ari njyewe uzaba fille d'honneur nimukora ubukwe. Bose rero bahise baseka bati yego rwose, uwo mwanya n'uwawe, nta wundi muntu n'umwe wawugutanga. Baragiye rero maze bajya mu nzu, baricara nyine batangira kuganira noneho rwose mu buryo nyine burambuye. Bose rero bari bishimye, ndetse rwose Tina yari yishimiye ko abonye umuryango, abonye urukundo rw'ubuzima bwe, naho rero Christophe nawe ibyishimo byari byose. Mbese wabonaga rwose wagira ngo ni nk'abaduresa bahuye. Iminsi rero yakurikiye batangiye nyine gutegura uko bakora ubukwe, gusa Tina yabwiye Christophe ati sinifuza ubukwe bw'ikirenga kubera ko n'ubundi nta muryango mfite, nta bo kubwereka mfite, ndifuza ko twajya mu mategeko gusa ubundi tukabana nk'umugore n'umugabo, nta bindi bintu birenze ibyo nifuza. Naho Christophe ati ibyo wifuza urabizi ko ari byo ngomba gukora kandi nkabikora uko ushaka, kubera ko guhera ubu nyine ubu rwose uzajya umbwira uko wifuza ko ngukunda, nuko nzajya ngukunda. Tina rero yahobereye Christophe ati ndishimye cyane kuba rwose usigaye unyumva kandi nyine uzi ibyo nifuza ukaba ari byo uha agaciro.
Christophe ati ndagukunda cyane ku buryo rwose niteguye gukora ibyo wumva ushaka byose. Tina ati nanjye ndagukunda ndetse nkunda Abi cyane, niteguye kuba mu buzima bwanyu ubuziraherezo. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zaca TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.